abakozi bo mu biro bakundaga gutebya Alvaro bakamubwira bati kuki utajyana natwe ngo tujye kwinezeza nyuma y'akazi kwa gatanu ariho kwa gatandatu w'isabato ese kwa gatandatu ushize weho warishye undi akamubwira ati ese kutigera uza mu biro byacu byo kwa gatandatu Alvaro buri gihe yaramwenyuraga akihanganira abo bakorana Regina bakoranaga nawe yaramwitegereje maze amenya yuko ari umudivantisi w'umunsi wa karindwi urwenya no gushinyagurira Alvaro byarakomeje bimara imyaka myinshi bibera mu biro bya leta ya Brazil aho Regina na Alvaro bakoraga mu mujyi wa Salvador ariko Alvaro ntabwo yigeze arakarira bagenzi be umunsi umwe umukozi bakoranaga witwa Gilberto yatumiye Regina kujya nawe kuzasuraho Alvaro yasengeraga buri sabato. Gilberto yaramubwiye ati numvise ko ari ahantu hadasanzwe ko kandi atari ahantu h'idini. Dushobora kuhigira byinshi kuri Bibiliya. Regina yashaka kumenya byinshi kuri Bibiliya nuko ajyana Gilberto gusenga ku isabato. Ariko ari yambariye utwenda twe two koga munsi yatwo yoroheje kuko yarafite yateganyaga kujya ku mucanga nyuma yaho Gilberto yamujyanye mu nzu isanzwe imeze nk'inzu ituwemo n'abantu ku kanya rero Regina yumvise amerewe neza inzu ntabwo yasaga ni n'ahantu hari urusengero kandi nta kimenyetso cyo hanze cyanditseho izina ry'idini cyari gihari ahantu hari hazwi ku izina rya gusangira Yesu abantu basuhuje Regina baramwenyura ndetse barahoberana yabonye Alvaro mu itsinda ry'abanyeshuri ndetse n'abarimu bahungaho pasiteri we n'umugore bigishijwe kwiga Bibiliya ndetse bigisha basubiza n'ibibazo abantu babazaga hariho ibibazo byinshi ariko Regina yisanze amwenyura igihe yumvaga ibisubizo by'ibyo bibazo yakunze kuko kandi abantu bari bataniye aho bari bafite inyota zo kumenya Bibiliya nyuma yo kwiga Bibiliya pasiteri yarahagurutse maze arabwiriza ariko Gilberto yahise ataha Regina nawe ajya kumucanga iyi gahunda yakomeje ku isabato yakurikiye Gilberto na Regina bitabira kwiga Bibiliya nyuma ariko Gilberto asubira mu rugo iwe naho Regina ajya koga kumucanga umunsi umwe mu nshuti zabo nshya hari inshuti yabo cyabatumiye kuguma mu nyigisho mu kibwirizo Regina na Gilberto bagize isoni zo kwanga nuko barahaguma bagerageje kutagaragara kutigaragaza kuko bari batari bambaye imyenda nk'iy'abandi bari bambaye ariko baricaye bakurikira ikibwirizo kandi kuva umunsi bakomeje kujya baza buri kwitabato nyuma y'umwaka Gilberto yaje kubatizwa Regina we yakomeje kunangira umuryango we n'inshuti mbese bari kubivugaho iki yibutse uburyo abantu baneguraga Alvaro ku kazi yari yararewe mu irindi dini kandi itorero ry'Adventism wa karindwi ryasaga nk'aho ari itorero ridasanzwe ugiranije n'andi madini imyaka ine yarashize maze Regina yumva ko pasiteri agiye kwimurirwa ahandi hantu ko kanya aramuhamagara aravuga ati nta mpamvu yo gutinda ukundi maze rwose reka mbatizwe nyuma yaho arabatizwa benshi mu bagize umuryango wa Regina n'inshuti ntabwo bemeye icyemezo cye ariko ntabwo abyicuza yabaye umukristo mwiza ukora imirimo myinshi harimo no kwegera abatishoboye Regina arashimira Imana cyane ubwo rukundo Yesu yamugaragarije.